Barapfuye ariko. Ariko chéri, reka nkubwire, hari ikintu kimbangamira buriya, ntabwo bizi. Iyo ndi gusura iwanyu nsanga mama ahari, papa ahari, bikambangamira, ntabwo nganira uko mbishaka, nta n'ikintu nyambwira, buri ikiba kinzanye si cyo nkubwira. Muri iyi minsi baviye bafite konji, man. Ubwo rero Kandi nawe uza untunguye n'iki? Mbabarira, ubwo rero ujye uza unsange mu rugo, njye ntabwo babaye. Aho chéri, hano hirya hari ahantu twaganirira kandi hameze neza pe. Hameze neza gute? Umuntu yanakwisayidira. Umuntu aragera n'akanyweye se basi? Ujya, ariko afite sécurité, umuntu yaganira neza nta Sécurité? kibazo. Umeze sécurité ni umuntu, ni igikoko, ni iki? Uyu ni ahantu hatuje, nta muntu watuvangira, umuntu yanakwisayidira nta Tugende ubwo, nimbona ari heza turavugana, nimbona atari heza nta ndataha. kibazo. You will end up in McDonald's. That's what I meant. Yeah! Chéri, ubu se urabona hano hantu hari icyo hatwaye? Ntacyo, ariko njye ndumva mfite ubwoba sha. Oya, humura, ariko ntukagira ikibazo. Nose ubu ahubwo mbona ufite ubwoba? Ariko urabona aha hantu turi bahadusanze, nk'ubu abayobozi badusanze hano. Abayobozi se bagenda mu bihuru cyangwa bagenda mu nzira mu baturage? None sasa haruguru y'umuhanda. Oya nyine, bapfa iyo mu muhanda nta kibazo, aha ngaha nta kibazo. Chéri, reka tugire bataragera, urabona tugire. Tugire si iki? Ese mu rugo si wabwiraga ngo haba hari abantu? Kandi aha hantu urabona haratuje. Noneho nituguma aha ngaha urabona tutaragera. Bwa bw'aha hantu. Oya, ariko humva ako chéri. What I meant. Chéri, ihangane, ihangane. Wajyanaga hariya mu bihuru. Niba ngira ngo nari mbizi, wasanga ari igihombo cyari cyatobotse, ntawe wamenya. Igihombo gitobokera hejuru, njye amazi Oya, hari atameneka. ibihombo bisigaye bisa no Wajyanaga mu hariya. Chéri, babarira pe, ni ukuri ihangane Nta basi. kundi, Ihangane. Oh my days.